bimeze bite umwana yafashe umukobwa mushyira ku igare bekatisa katisa mu karisiye bagenda baganira indoto zanje umukobwa yaje kumuririmbira ati naje kubona isura ati indoto zanje nibyo nibaza ati naje kubona isura ati ndetse nabonye ubusobanuro bwo kuba kwanjye ko imerika ya namubonye ati hari umuntu nabonye n'umukobwa bimeze bite umusore na watese wabonye nde ati nabonye umuntu udasanzwe okay umvishwi okay Mambo Vipi Kano kenimba kabajere mwese Tukwikomereza Ati nje nawe Tumaze igihe n'ubundi duhura Twembi